fagitire ya IBM mu gihe cyose ugize icyugura. Nitwa Gwaneze Emmanuel, nkaba ntuye mu karere ka Kicukiro, murenge wa Gahanga. Nkabaho rero ku isaha 5 bampamagaye ngo natsindiye televiziyo, ariko sinabyemera neza. None ubu ngubu mbyemeye ari uko mageze na televiziyo ndi kuyibona impande yanjye. None ndimo ndashishikariza abantu bose ko bajya igicuruzwa cyose baguze bajya bacyakira mbere y'uko bakiriye, bajya bacyakira nyuma y'uko bamaze kwakira fagitire yemeza inyemezabwishyu yabo. Nishimye birenze urugero rwose nuko mutabasha kubibona. Njye ntabwo nabyemeraga neza, mbyemeye ari uko ngeze hano. Njye nyine ubundi akazi kanjye nkora nako kurangura inzoga za Bralirwa n'ibindi byose. Nagendaga araho naranguraga bakayima, araho naranguraga sayima, ariko sinabyitagaho. Aho nzaza ndangurira nibayime, ubwo nzaza mabwira ati ntabwo bivamo. Saba fagitire ya IBM mu gihe cyose ugize icyo ugura.